hari abagiye kukubona babona ibintu byarahindutse. Haleluya. Rero nta cyaha ujya ukora, abantu bashaka kubona ikigeragezo cyaje bakavuga ati uriya impamvu bimeze kuri, impamvu yashenye urugo ni inda, impamvu yashenye byari bimeze gute, impamvu yacuruje ntiyunguke ni ukubera icyaha yakoze. Ntagaruko bimeze, ahubwo iyo myenge yose abantu bakureberagamo ntabwo nzi imyenge bakureberamo. Ishobora kuba ari imyenge y'amadeni, nta wamenya. Ishobora kuba ari imyenge y'ubugumba, ibyo ngibyo birashoboka. Ishobora kuba ari imyenge yo kwibana, ibyo nabyo birashoboka. Tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara, iyo myenge yose abantu bayitureberamo. Ariko ibyo nta kibazo, kubera ko data avuze iki? Data aravuze ngo aje kuzimangatanya ibyuho abantu batureberamo. Ntugire ubwoba. Ntabwo ari amakuru twumvira mu kabari. Haleluya. Ntabwo ari amakuru twumvira muri rogi, ntabwo ari amakuru twumvira mu isoko. Ayo makuru tuyumva iyo twageze mu bikari bya Kristo. Ayo makuru tuyumva iyo twageze mu ihema ry'Imana. Aho niho twumva amakuru atariho ivumbi. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Yego, ibihe byiza cyane, turabasuhuje kandi tubaha ikaze mu biganiro byacu b'Impanuro TV. Kaze mwese ku bantu badukurikiye, ningere mbwira abantu bose mudukurikiye ngo amahoro y'Imana abane namwe mu byo mukora byose, kandi mwibuke ko gusenga ari byo bikemura ibyanze gukemuka kandi bikazana n'itari bihari bigakunda. So ni Pacifique Kwizera, nongeye nagarutse ndishimye cyane ko tugiye kubana. Ngira ngo ni bya bihe nongeye kugarukamo bishyashya by'igihe nari maze ntakora. Shimira abantu bakomeje kugenda bampa karibu n'ikaze, kandi shimira abantu tugenda dufatikanya, abari kungira inama n'abari kumfasha muri kano kazi ka buri munsi, cyane cyane ko ibintu byose bikorwa natwe, kandi natwe Imana ikoresha kugira ngo dukore ibizima biba byaragiye byangirika cyane. Uyu munsi nongeye kwakira Pastor Anne Deborah, ngire ngo ni umushumba Imana yahaye imbaraga zo kwikorera mu buntu bwayo, dore ko yamuhamagaye ikamuha n'amavuta yo kugira ngo akomeze umurimo wayo no gusengera abantu ndetse bijyanye n'ibyo Imana igenda imukoresha. Uyu munsi nongeye kwishimira kubana nawe. Hari abakurikiye ibiganiro by'ibihe bigiye bitandukanye, hari abamukurikiye ku Impanuro TV n'ahandi hantu hose bagiye banavuga ijambo ry'Imana. Uyu munsi turi kumwe, hari byinshi cyane nifuje ko tuganiraho birimo ijambo ry'Imana yateguriye araza kutugezaho. Mushumba, reka nkwakire bansuza abantu, munabibwire cyane cyane, wongere uhe n'abantu ikaze mu ihema. Mbere ya byose tubwire abantu bashaka kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza ko ntubahawe ikaze mu ihema. So singiye ko umuvugizira nta kibazo, mbaye umuvugizi ariko nta kibazo. Ubundi turaba abanyamakuru ya ni byiza cyane kugira ngo bose bahabwe ikaze, kandi abantu bose aho uri hose, urwego waba uriho, icyo waba ukora cyose uhawe ikaze. Rero reka ng'umwanya wansuza abantu bakire, uhe ikaze abashya ndetse na mbere n'abasuze. Mushumba, ibintu bigende neza cyane. Karibu ku Impanuro TV, kandi turagukunda cyane. Imana igumugisha. Nakoze cyane Pasi, Imana igumugisha kunyakira ku Impanuro TV. Nanjye ndabakunda cyane, ndagukunda kandi nkunda n'abantu bagukurikirana cyangwa bakujoyininga umunsi ku munsi. Imana duhana n'umugisha. Nitwa Pastor Deborah, Anne Deborah nk'uko bisanzwe, nkaba ndi umupasiteri, nkaba narahamagawe. Nukuri nanjye ndabakunda cyane, ndabizi mu abenshi muranyandikira, abenshi muranzi, ngira ngo ntago ndi umushyitsi kuri iyi cano, kandi tuzakomeza tubonane uko iminsi izajya igenda iza. Imana ibahe umugisha. Amen. Pastor Deborah, rero mbere ya byose reka asubwo abantu ntitwabakiriye abashaka kuza mu ihema fasting, ngire ngo banze babwire kugira ngo nabo bamenye amakuru ya ihema family, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, kuko nashaka ko ubwami bw'Imana bwaguka hatari mu nsengero gusa, ahubwo na zino telefone zatubera insengero. Kimwe nuko zitubera irimbukiro tuzikoresheje nabi, nako zitubera umugisha iyo zikoreshejwe neza. Rero reka telefone zacu zibize umugisha, zere kubiza umuvumo ku buzima bwacu. Yego, bamenye uko bajoyininga ihema, na nimero za telefone fast banzu zitange kugira ngo tuze kugendana. Imana iguhe umugisha Pasi. Ngira ngo mfite groupe yitwa Ihema Family. Tuba turi kuri Zoom saa 2 za nimugoroba buri munsi, guhera kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu turaterana, tuba dufite amateraniro. Hanyuma Ihema Family ni groupe yo gusenga, gufashanya no gusengerana. Waba afite ikibazo, waba afite indwara, waba afite icyifuzo,
tukamusengera kandi tumaze kubona ubuhamya bw'abantu benshi Imana yagiye ikorera imirimo n'ibitangaza mu Ihema Family. Rero Imana kugira ngo ngite Ihema Family niba ngo byabaye igihe kinini Imana imbwira ngo hari ibintu igiye kunkoresha umunsi umwe ndaranasinziriye Imana imereza viziyo y'Ihema Family, ndaranasinziriye Imana imbwira ibintu bizakorekamo, ibizakorwa uko bizagenda. Ndangije Imana irambwira ngo ni nkore groupe yitwa Ihema Family, kandi mu bintu byose Imana yambwiye ndi kubona bigenda mbona umusaruro wabyo, kubera ko Imana yarampamagaye nanjye nditaba kandi ndi gukora umurimo wayo hakiri ku manywa, kuko bugiye kwira igihe buri muntu wese atakibashiye gukora. Rero ndi gukora vuba kugira ngo nyine butira ntari nakora ibyo data yampamagariye. Yego, Imana igumugisha. Rero uyu munsi turazaganira byinshi ariko byerekeranye n'ibyanditswe byera, yego, n'ubuhanuzi ndetse n'ibiri imbere, kubera ko nyine ngo kubakuzi cyangwa se bagiye kubona bwa mbere hari ikiganiro twaganiye ubushize bw'uko Imana yaguhamagaye, ko yemeye ko mu myaka 12 wari umaze wubatse hari ibiba kugira ngo irengere umurimo wayo, kubera ko twahamagariwe gukorera Imana, nta kindi kintu siriho. Nujya ubone uri gukora ibintu binyuranye no gushaka ko Imana uzajya umenya ko uri kubabaza umuremyi wawe, ari nayo mpamvu uzajya wisanga hari ibyago bindi byakugeze mu buryo utazi, ugasanga ugiye kubera abantu isomo. Rero mureke twumvire ijwi ry'Imana, tuyikorere kandi tukiranuke muri byose kugira neza kwayo kuzagenda kutubaho umunsi ku wundi. Pastor, reka twari gutinda n'abantu kandi tubabwire ngo aho uri fata agatebe by'umwihariko wicare, cyangwa se niba ugenda utega amatwi, kuko iri jambo rigiye kuvugwa aha hantu ndabizi hari byinshi cyane rigiye guhindura ku buzima bwawe wowe udukurikiye. Ntiriba amasigara akicara, ahubwo nawe ugire abandi bantu rihereza kugira ngo Imana izakwibukire ko byibuze hari abo wabwirije ubutumwa bwiza. Kubyumva wenyine ntiba bihagije, ahubwo kubihereza abandi bantu nibyo biraza kukuzanira umugisha wisumbuyeho kandi wikubye. Pastor, Imana igumugisha. Ariko reka tubanze dusenge kugira ngo ibyo tujye kuvugira aha ngaha Imana ize kumeza kubana nawe mu buryo bwo kugira ngo ijambo ryayo rize kujya kuri benshi cyane. Kuko ndashaka ko ubu ngubu ibintu byarahindutse, sibyo se? Amateka yarahindutse kugira ngo abantu bose tubana ndetse n'abakurikira Impanuro TV aho bari hose mu Rwanda no hanze bajye bamenya ko ubwami bw'Imana bugiye kwaguka birenzeho. Abantu bahanuye 2023 ngo ni umwaka gutya na gutya, ngiye Imana yambwiye ko yenda mbere ko wigisha ko tujye kuganira mu ijambo. Imana yarambwiye, niyo ubwayo yambwiye, ntabwo ari ubuhanuzi. Yarambwiye ngo mpawe amahirwe yo kubwira ubwoko bwayo, ni wowe uri kunyumva, nawe uri kunyumva na mugenzi wawe. Yambwiye ibintu bibiri. Pastor, suri umuhanuzi mu buryo bukomeye, ngenda warampanuriye mitavuga nti wowe uriho umwuka w'Imana, nta bintu byinshi cyane, kubera ko ntabwo ari kenshi cyane buri abahanuzi. Ndi umuntu ushidikanya ku bahanuzi, nta kubeshye, njye nabicumuriramo umuntu akampanura nkavuga ni nkabanza kwanariza umuntu uhanuye cyangwa se n'ibyo hanuye n'impamvu abihanuye, kuko wampanuriye utanzi, utambonye, nta kwibwiye, utamenye uwo uhanurira uwo ari we, ntinyamo ndavuga turi umuhanuzi w'Imana. First Imana yarambwiye ngo hari ijambo riri muri Yesaya 61. Yenda turaza singombwa yo kuhasoma, yenda abantu batukurikiye baze kuyisomera bo bwabo, kuko nta bantu uzajya barabasomera nkaho muri impumyi. Bune mufite ubumuga bwo kutabona babazabagurira marinete ngo nsomera ngo nageze. Reka tubanze tunaganiremo, kubera ko hari icyo numva ashaka kuvuga before yuko yenda winjira mu hano tuye kugana mu ijambo ry'Imana. 61 yanditse ngo no mwaka w'iteka azagiramo imbabazi. Kuri iyo titre ni kwanditse. Uyu mwaka rero 2023 n'umwaka w'iteka azagiramo imbabazi. Abayo ntabwo ari babandi b'ibyomanzi cyangwa bibihomora bahora banyerera mu byo mivugire yabo, kuko ntabwo Imana ishobora kugutuma ngo ikubeshye. Ntibibaho, ntibibaho. Imana ntibeshya, nta nubwo ibeshyerwa. Ntibibaho. Imana ntizakubwira ngo genda ubwire kanaka atari yagutumye. Ntabwo Imana ituma abana bayo baseba cyangwa bakorwa n'isoni. Ntabwo uzakorwa n'isoni ukorera Imana. Niyo mpamvu uwo Sekibuhoro batuma azajya ahora bashwaza, araboshya yarangiza akabahururiza. Ni umwaka w'iteka azagiramo imbabazi. Muzahasome cyane. Haravuga ngo ubundi muri make harimo ijambo rivuga ngo nukubwira imbohe ko zibohotse n'indushye ko ziruhutse. Seto n'uyu mwaka rero n'abantu bayo ntabwo ari babandi birirwa basakuriza bavugiriza induru
ku misozi. Ikindi nambwira abahanuzi, abahanuzi rero ni benshi cyane nk'abo ngabo ngo banyerera mu kanwa, ndaza gukoresha iryo jambo kubera ko n'ubwa mbere numvise umuntu w'umugabo ngo yanyereye, ngo yanyereye nkibaza niba ry'ubuto cyangwa ry'awomo, bigatuma biraba ari ikimwaro gikomeye cyane, ariko Imana ikishaka kibi. Ntavuga ibyo ntagomba kuvuga, ikimana ishaka kiba aricyo kiba. Noneho abahanuzi bavuga bagiye kubona ishyano, kandi muzagenda mubabona benshi cyane bibageraho, abavuga ngo iravuze itavuze. Abantu barabibwiye bagira ngo ni ibikino, noneho ubu nta mikino irimo kubera ko hagiye kuzi inkoni. Imana iturengere kandi itugirire neza cyane. Pastor reka nguha akanya sengera abantu babatura umugisha kandi basabire imbaraga kugira ngo rino jambo rigiye kuvugirwa aha ngaha rize gutaha imitima yabo, noneho byongeyeho bize no kugenda rigeraho rigomba kugera. Hari ukuntu umva ijambo kumva waryumvise, ariko wamara kurenga umutaro ukibagirwa, imyuka mibi bayafashe ikahita ihuha. Riba ari ijambo uzajya uhora wibuka, kandi mu gihe ugeze mu makuba cyangwa se mu gihe ugeze aho ubona bikomeye, ujye wibuka ko hari icyo Pastor Deborah yakubwiye. Si we ugiye kuvuga, ahubwo wumve ko ari umwuka w'Imana ugiye kukubwira ibyo yagiye kuvugira ku kanwa ka Deborah. Pastor, Imana ikuyobore. Murakoze cyane Pastor, Imana iguhe Amen. Witwa ndiho n'iryo zina ryawe, uri rubasha ushobora byose. He uruwera wa Isiraheli, kandi nta wakubanjirije nta n'uzaguheruka. Urihagije mu bwami bwawe, kandi amaboko yawe ni magari. Ya yandi yigeze asanga Yosefu mu nzu y'imbohe akamukorera ibikomeye. Maboko yawe yigeze asanga Mefibosheti Lodebari mu kuza y'imbaraga. Maboko yawe ni magari Kristo. Amaboko yawe Mwami turakwinginze kugira ngo ukuboko kwawe gukomeye kubane natwe, kugendane natwe. Mwami ukuboko kwawe kwiza kwabanye na Yosefu igihe yarari kwa Potifari, ahava atiyandurishije ibyo kurya by'ibwami. Zina ryawe rihabwe icyubahiro Uwiteka Nyiringabo. Turaguhamagaye Imana ya Isiraheli, turaguhamagaye Imana yumva, turaguhamagaye Imana izi gutabara kandi gataruhukana intsinzi. Urakarama witwa Imana, twarakwiringiye, turakubona, tukubona imiryango yadutaye, tukubona abagabo bagiye, tukubona abana badahari. Witwa Imana niryo zina ryawe, kandi witwa ndiho Uwiteka Nyiringabo. Nyemerera aka kanya ubane natwe, utugirire neza, imbaraga zawe n'imbabazi zawe bimanukire hano hantu. Senge buri muntu wese urugumvira ijambo rigira mukura rigira naho rimushyitsa. Uwiteka Nyiringabo, Dawidi yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo nabiki ijambo ryawe Mana mu mutima wanjye, ngo kugira ngo ntagucumuraho. Mana reka tubike ijambo, dutunge ijambo, tube mu ijambo, niturangiza twuzize ijambo. Haleluya. Zina ryawe nirihabwe icyubahiro Kristo. Reka buri muntu wese ndamusenge uzareba ikino kiganiro, umugisha Pasi, umugisha bazumva iki kiganiro, umugisha cameraman, kandi ubagurira imbago nkuko wazaguriye Yabesi. Urakoze urakarama. Twamagaye Satani n'abadayimoni katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Reka imbaraga zawe n'ubutware bwawe bumanukire hano hantu, kandi wiheshe icyubahiro kuko uri umwami w'aba. Murakoze urakarama, ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Dushima Imana. Amen. Dushima Imana. Imana yacu ni nziza. Reka mbande shima Imana. Hano hantu nicaye ntago ari impanuka, yari yarabitubwiye. Turi mu mugambi w'Imana, kandi ntuzashagishe ngo igisubizo cyawe kizaca hehe, cyangwa uvuge ngo se gutabarwa kwanjye kuzanca hehe. Hoya, umugisha ni nk'imbeho, niyo wafunguca munsi y'umuryango imbeho ikakugeraho kandi uri mu nzu. Rero umugisha wawe nta muntu uzawugutwara, kandi umugisha wawe nta muntu uzawukunyaga, kubera ko Kristo apfumbase umugisha wawe. Njya mbwira abantu ngo umugisha wawe n'umurozi ukuroga ntabwo azaho umugisha wawe uri. Njya mbwira abantu ngo umugisha wawe n'umupfumu ntabwo azaho umugisha wawe uri, ariko Kristo azaho umugisha wawe uri. Njya mbwira abantu ngo umugambi w'Imana urayoba, ariko Imana yo ntabwo igiyoba. Amafaranga yayoba, Western Union yayoba, M-Pesa yayoba, Momo yawe yayoba, indege mu birere zayoba, za satellite mu birere zayoba, ariko umugambi w'Imana ntabwo uzayoba kuri Deborah, umugambi w'Imana ntabwo uzayoba kuri Pasi. Umugambi w'Imana, haleluya, ndi gufashwa. Byanga bikunda umugambi w'Imana uzakugeraho naho byagenda gute. Umugambi w'Imana nidakumirwa ku muntu wamenye Kristo n'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Umugambi w'Imana uturiho kandi uzatugumaho. Nababwiye ngo nitwa Deborah nkuko nabibabwiye, ariko ndumva kuririmba. Ari indirimbo iri kumfasha kugira ngo mbanze numve ko ninjire mu mwuka kabisa. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro.
mamavuta nkitabaza mwami wanjye morenaka ubwo uzaza uzambonere kure mwami wanjye tuzajyane suka amavuta meza atemba nk'umwuzure morenaka kugeza igihe uzazira mamavuta nkitabaza mwami wanjye morenaka ubwo uzaza uzambonere kure mwami wanjye tuzajyane. Haleluya, haleluya. Iyo niyo ndirimbo yari iri gufasha ubugingo bwanjye. Ndi kubwira Imana ngo impa amavuta. Nabonye agaciro ari amavuta. Amavuta duhuza n'abakomeye, amavuta dukura mu cyiciro akadukira mu kindi giciro, amavuta guhuza n'ikintu utari kuzahura nacyo mu buzima bwawe. Rero nge nabonye aho kugira ngo nshaka abantu sige nshaka amavuta cyane kuruta ibindi byose bishakishwa, kubera ko amavuta azana abantu kuri wowe. Niye abantu barakwanze, ntabwo nakubwira ngo shaka abantu, ahubwo wowe nakubwira ngo shaka amavuta. Amavuta azaguhuza n'icyo wabuze, amavuta azaguhuza nabo umumaro, amavuta azaguhuza n'agaciro watakaje kongera gukure hasi gukire hejuru. Ndi kuvuga ngo ngende gushaka amavuta. Ntago nzi nimba uri gushaka amavuta, ariko ngewe ndi gushaka amavuta. Ndumva ndi gushaka amavuta, amavuta akiza abarwayi, amavuta ahumura impumyi, amavuta ndumva ndi gushaka amavuta. Rero nkuko nababwiye ngira groupe yitwa Ihema Family. Ariko se Ihema Family nukubera iki gitwa Ihema Family? Se ihema ni iki? Ihema rituruka kuki? Niryo jambo nashatse kugira ngo mbabwire teme y'iyo Hema Family. Turasoma ijambo riri muri Amos ibice 9 umurongo wa 11. Amos ibice 9 11. Ijambo ry'Imana rivuze ngo iki? Riravuze ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye n'ici ibyuho byaryo, kandi nzasana hasengutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera. Amen. Ijambo riri muri Amos 9:11. Reka subiremo kugira ngo duteze amatwi nabo baryumve neza. Rivuze ngo iki 11 ravuze ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye n'ici ibyuho byaryo, kandi nzasana hasenyutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera. Amen. Imana iduhanana umugisha, Uwiteka aduhanana umugisha. Iri jambo niryo jambo Imana yambwiye, irambwira ngo ije kwegura ihema ryaguye. Imana yacu idufashe cyane. Uyu mwaka Imana yarambwiye ngo ije kwegura ihema ryaguye. Ntabwo nzi ibintu byawe byaguye, ihema muraryizi, ntabwo ndi burintindeho cyane ngo mvuge ngo ihema ni iki. Ihema ni ahantu Uwiteka ajya gahurira n'abantu be. Ni ahantu abantu iyo byabaga byabacanze akavuga ati duhurire mu ihema, hanyuma bagera aho hantu bakaruhukira. Mu ihema ni ahantu ho kuruhukira, mu ihema ni ahantu ho gutuza umutima, mu ihema ni ahantu umuntu yambarira izindi mbaraga, mu ihema ni ahantu hahindurirwa amateka, ukagera woroheje ariko Uwiteka akagenda kuzamura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nuko Imana irambwira ngo ngiye kwegura ihema. Imana ishimwe. Bishoboka ko iri hema ryari ryaraguye, iri hema ryari riri hasi, ariko Imana ya Isiraheli ibibonye iravuga ngo hari icyo ngomba gukora ku ihema. Haleluya. Nukuri ihema ni ikintu gikomeye cyane, kandi guhurira mu ihema ni iby'agaciro kandi ni iby'umumaro. Ijambo ryambwiye ngo nzegura ihema rya Dawidi. Dawidi ntabwo akiriho, Dawidi ni jyewe Debora, Dawidi ni wowe, Dawidi nuriya, nawe ni Dawidi uri kutureba. Ntuvuge ngo ni ihema rya Dawidi, ahubwo uvuge ngo ni ihema rya Debora Uwiteka aje kwegura. Ijambo ryambwiye ngo nzegura ihema rya Dawidi ryaguye, kandi nzica ibyuho byaryo. Imana ishimwe. Imana yarambwiye ngo ije kwegura ihema mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Imana irambwira ngo ije kunyuranya amaboko ku bantu bari kuyisenga. Hari abantu bari gusenga mu kuri no mu mwuka, hari abantu bayirindira. Imana irambwira ngo uyu mwaka ni umwaka w'ibisubizo
ku bantu barindiriye barangiza bakihangana. Niko Imana yambwiye, irambwira ngo hari ibintu ije gukora ku bantu bayitegereje. Ibyo mugiye kubibona, kandi Imana irambwira ngo hari abantu baje nk'isesezi muri uyu murimo, bagiye baca mu myenge bakashiduka binjiye. Abo nabi byabo bigiye kumenyekana, kubera ko Imana yarambwiye ngo hari ba Dawidi bagiye kuva mu ishyamba. Ba Dawidi, urabona hari ukuntu Dawidi yavuye mu ishyamba abantu bose baratangara, ariko Dawidi yavuye mu ishyamba Imana yaramutoranyije cyangwa yaramuteguye. Hari ba Dawidi bagiye kuva mu ishyamba bakaza bagakora imirimo itandukanye. Umuntu akavuga ngo runaka nawe yageze kuri tere. Oya, runaka yageze kuri tere kubera ko ijambo rigira ijambo iyo ryaherekejwe na nyiri ijambo. Rero iyo jambo ari muri wowe uratinyuka kandi ugakora iby'ubutware. Rero iri jambo riravuze ngo nzegura ihema rya Dawidi. Ihema rero ryari ryaraguye rimaze kugwa, Uwiteka ari mu ijuru ararireba. Uwiteka yigeze areba Abisiraheli uburyo bari bagowe, uburyo bari bari mu buretwa cyangwa bari bari mu buzima butari bwiza. Irangije iritegereza irareba. Imana yacu ni Imana ireba, yarangiza ikitegereza, irareba, irangije iravuga ngo se nakora iki kuri bano bantu, kuri ubu bwoko bwanyu, ese nabucungura gute? Imana irangije ituma Mose, irambwira ngo genda undebere niki kiri gutuma bari abantu bari kwitotomba, niki kiri gutuma bari abantu bari kuvuza induru. Imana yacu ishimwe cyane. Shaka kuba mpagurutse ndi nka Mose ntawamenya, ariko Imana igikoresha umuntu umwe cyangwa igakoresha undi, kandi namaze kumenya ko nyuma y'umuntu hari uwundi. Imana ishimwe. Nuko arangije Mose aragenda areba muri Egiputa, areba uburyo agahato kagose abana b'Isiraheli, abantu uburyo bakoreshaga akazi gakomeye cyane. Imana yari yabyitegereje irareba. Reka mbabwire, Imana yacu ni Imana ireba, yarangiza ikitegereza, kandi Imana ntabwo izumva amabwire ya rubanda, nta nubwo izita ku by'abantu bavuga. Hoya, iyi Imana ni Imana ijya imanuka kuri tere ikazi kareba, ikavuga ngo se iby'abantu bavuga ndibyo, ibirego barega Debora se n'iby'ukuri cyangwa baramubeshyera. Turashimira Imana itajya yumva amabwire ya rubanda, icyo ni icyambere. Kabiri, turashimira Imana ijya imanuka kuri tere ikazi kareba impamvu abantu bari kuvuga, abantu bari gusakuza ibintu byateye inkeke abantu, ikazi kareba impamvu ayo magambo ari kuvugwa. Imana ishimwe. Irangije irambwira ati genda muri Egiputa ugende undebere. Imana ishimwe. Aragenda ajya muri Egiputa arareba uburyo agahato kabagose. Iravuga ngo hari ikintu ngomba gukora. Haleluya. Hari ikintu ngomba gukora kuri ya bwoko bukazavuga ko ndi Imana yabwo. Haleluya. Izo nkuru ntago ndi buzitindemo kubera ko izo nkuru murazizi kandi murazisobanukiwe. Imana ishimwe. Jambo ravuga ngo nzegura ihema. Haleluya. Ihema ryawe shuti yanjye undeba, ihema ryawe Pasi rishobora kuba ryaraguye, ihema rya cameraman rishobora kuba ryaraguye, iryange Debora rishobora kuba ryaraguye, ariko data uri mu ijuru. Haleluya. Imana ireba ibyihishe, yarangiza ikareba ibyahiherereye, iravuga ngo nzegura ihema rya Debora ryaguye. Haleluya. Imana irareba isanga ihema rya Debora ryaraguye, isanga iravuga ati rya hema nibite byagenda gute, se bigiye kugenda gute, ese rya hema ngomba kurireka rikagwa, nta kintu ushobora kurikoraho. Imana ya Isirayeli itegereza, iravuga ngo ngiye kwegura ihema. Imana ishimwe cyane. Iravuga ngo nzegura ihema ryaguye. Haleluya. Nindangiza nica ibyuho byaryo. Ibyuho ni iki? Ibyuho ni utwenge abantu bakurebera mu twenge dutoya, abantu bakurebera mu ni imyenge abantu bavuga ngo uriya nubwo asenga ariko nta mugabo agira, uriya nubwo abwiriza nta gitenge agira cyo kwambara. Ibyo ni ibyuho abantu bakurebera. Uvuga ngo nubwo asenze igihe kinini ariko ahagaze ku musozi w'ubugumba. Ibyo ni ibyuho abantu bakureberamo. Nubwo asenga ntanzagira muri Kigali. Ibyo ni ibyuho abantu bakureberamo. Ariko Imana yambwiye ngiye guhindura status y'ubuzima bwacu. Haleluya. Hari status abantu bamenyereye kwipostinga bagasanga uri wenyine, kwipostinga bagasanga uri mu mwenda umwe, kwipostinga bagasanga waheranywe n'amateka. Ariko Kristo avuze ngo iki? Aravuze ngo agiye kuza yegura ihema, narangije ahindura status y'ubuzima bwawe. Hari abagiye kukubona babona ibintu byarahindutse. Imana ishimwe. Umunsi umwe Yesu yigeze asanga umuntu wavutse ari impumyi, abantu bari baramuboneranye, abantu bari baragiye babona ibintu bikomeye kuri uwo muntu, ariko Kristo amugezeho arangije aramuhumura. Ariko abantu baravuga ngo ariko uyu muntu kubera icyo ari impumyi, ese ni ibibazo by'ababyeyi be, ese ni umuryango akomokaho, ese ni ibibazo by'imiryango bitumye abaye impumyi, ni ukubera iki? Imana idufashe cyane. Ariko Kristo arangije aramubwira ngo ntabwo ari icyaha kiwabo, nta nubwo ari icyaha we yakoze. Haleluya. Ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana izerekanirwe muri uwo muntu, cyangwa imirimo y'Imana izerekanirwe muri Debora. Haleluya. Ntabwo ari icyaha Debora
yakoze. Ushaka kubona ndi ku musozi w'igihe kinini, ntabwo ari icyaha nakoze, nta nubwo ari uko ntashobora gukora ibyo abandi bakora, ahubwo ni ukugira ngo imirimo ya data izerekanirwe muri Debora, bimenyekane muri Isiraheli ko hari Imana. Haleluya. Rero nta cyaha ujya ukora, abantu bashaka kubona ikigeragezo cyaje bakavuga ati uriya impamvu bimeze kuri, impamvu yashenye urugo ni indaya, impamvu yashenye byari bimeze gute, impamvu yacuruje ntiyunguke, ni ukubera icyaha yakoze. Ntabwo ari uko bimeze, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana izerekanirwe muri wowe, bimenyekane ko ariyo Mana ya Isiraheli. Haleluya. Rero data yambwiye ngo hari ibyuho data aje gufunga. Haleluya. Ibyo byuho abantu bakureberagamo data aje gusimanta, aje gufata arangize ahome aho hantu hose hatobotse. Iyo myenge yose abantu bakureberagamo, ntabwo nzi imyenge bakurebera, mishaka kuba ari imyenge y'amadeni, nta wamenya. Ishobora kuba ari imyenge y'ubugumba, ibyo ngibyo birashoboka. Ishobora kuba ari imyenge yo kwibana, ibyo nabyo birashoboka. Tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara, iyo myenge yose abantu bayitureberamo, ariko ibyo nta kibazo kubera ko data avuze iki. Data aravuze ngo aje kuzimangatanya ibyuho abantu batureberamo. Ntugire ubwoba nimba hari icyuho abantu bakureberamo, data yizi. Haleluya. Data yaje gusiba cya cyuho abantu bakureberamo, data yaje gukuraho ya myenge yose abantu bakureberaho. Imana yacu iduhana umugisha. Noneho arangije aravuga ngo kandi ngo nzasana hasenyutse haryo, ngo nzaryubaka imbere nk'uko ryahoze. Imana yacu idufashe cyane. Urumva iryo hema ryari ryaraguye, rimaze kugwa rirarambarara, inka yacagaho ihenda ikinjiraho, abantu bose baribonaga ko nta kizere cyo kugira ngo iryo hema rizongere ribyuge. Ariko Imana ya Isiraheli iravuga ngo ndashaka kwegura ihema. Imaze kubera iki impamvu ibintu bya mbere byasenyutse nta fondasiyo byari bifite. Birashoboka ko ibintu byawe byasenyutse nta fondasiyo, nta musingi ukomeye. Naganire n'abantu bubaka ama etaje barambwira ngo niba ari ikintu kibahenda ni fondasiyo. Kubera iki? Igihe cyose etaje idafite fondasiyo ishobora guhirima cyangwa ikagwa. Rero kugira ngo ikintu gitwara amafaranga menshi ukubaka etaje ni fondasiyo. Kubera iki? Nirwo rufatiro ruzima, nirwo rufatiro rukomeye kugira ngo yanze izagire izakomere, nuko bifite fondasiyo nzima. Impamvu iri hema ryasenyutse nuko ko nta fondasiyo yari ifite bwa mbere. Nta fondasiyo yayo y'iri hema yari iri mu manegeka, ariko Kristo yaje, ubwo yaje agiye kubaka fondasiyo nzima. Haleluya. Hari fondasiyo nzima Uwiteka aje kubaka mu bintu byawe byasenyutse. Ntabwo nzi ibintu byawe byasenyutse, warasenyutse rwose, ibyo birashoboka ko wasenyuka, ariko hari fondasiyo data yubatse ku buzima bwawe. Imana yacu idufashe cyane. Hari ijambo rijya rishimisha rivuga ngo imfatiro z'umukiranutsi zishenywe, mbese umukiranutsi yakora iki? Imfatiro zawe, ibintu wari wiringiye, amafaranga, umugabo, abana bagiye, amafaranga, ubutunzi wari wiringiye bugiye, ese niki wakora? Imfatiro zawe zisenyutse, wakora iki? Umukiranutsi yasenga. Ntabwo imfatiro zasenyuka ngo nawe ubwawe wisenye, nubwo abantu bashaka kugusenya ariko wowe ntuzisenye. Imana yacu idufashe cyane. Tugomba gusenga nubwo urufatiro rwaba rwarasenyutse, data azongera aza yubaka, kubera ko data niwe nyiri umurimo. Kandi Bibiliya ivuze igira avuga ngo ryo buye ryanzwe n'abubatsi, ariko kuri twebwe abakristo ryahindutse ibuye rikomeza imfuruka. Arangije ijambo riravuga ngo ngiye kuryegura rimere nk'uko ryahoze. Hari ihema data aje kwegura ku buzima bwawe. Hari ihema ryari ryarasenyutse, uyu mwami w'abami aje kwegura, kuko ni igihe kinini ryasenyutse. Ni igihe kinini abantu baricaho bakabona nta gaciro rifite. Ni igihe kinini abantu babona ko ritazongera kuba ihema, ariko data agiye kuza arishyira ku musingi, arishyira ku rufatiro ruzima. Namara kurishyira ku rufatiro ruzima aryegure. Haleluya. Namara kuryegura abantu bazavuga ngo uriya niwe ngo cyangwa se nawe uzavuga ngo ni ngewe. Haleluya. Uzavuga ngo ni ngewe, kubera ko data hari ibintu agiye kurema, kandi ibyo bintu bigiye gutungura buri muntu. 2023 ni umwaka w'impinduka. Ntabwo nitaye ibyakubaye muri 2022, ntabwo mbyitaye, kuko 2023 ni umwaka Uwiteka agiye guhindura amateka. Ni umwaka Uwiteka agiye gusiba ibintu byose. Umurozi wakuroze ntabwo mwitayeho, umwanzi ukwanga ntabwo mwitaye. Icyo nzi nuko data hari ibintu aje gusimbuza ibindi. Hari igihe cyo kurira wagiye ugira kijya gusimburwa n'igihe cy'umunezero. Hari igihe cyo kubura kijya gusimburwa n'igihe cyo kwakira. Hari igihe cy'agahinda kijya gusimburwa n'igihe cy'umunezero. Ibyo ni ibintu bituranye kandi byegeranye, ariko abantu ntago babizi. Rero data yaravuze ngo hari ihema aje kubaka, kandi ubwo agiye kuryubaka agiye kurizamura rwose.
abantu bari barabonye ryarahengamye cyangwa ryaraguye, bagiye kubona ryasubiye ku musingi, kandi namara kuryegura agiye kurihagarika. Ikintu agiye gukora rero, data ntabwo agiye kubaka ibintu atazarwanirira. Muri iyi minsi data yarambwiye ngo agiye kudukuraho inshuti z'indyarya. Hari umuntu umwe yavuze ngo umuntu umwe ngo yarasenze ngo aravuga ngo nkuraho inshuti z'indyarya, ngo agiye kureba ngasanga baba za nshuti zose yitaga ko ari inshuti nazo zagiye. Bishatse kuvuga iki? Bose bari indyarya. Imana yarambwiye ngo hari Kanani tugiye kwinjiramo, kandi iyo Kanani ntabwo tuzayinjiramo n'umuntu w'indyarya, hoya ntabwo tuzayinjiramo n'umuntu ukwanga, ahubwo data agiye kukwereka buri muntu wese ukwanga cyangwa buri kintu cyose kitazagera muri Kanani, kuko hari ibintu byose bidufasha umurimo, ariko ntabwo bizagera muri Kanani. Hari ingoma zo mu rusengero, hari amabibiriya, hari sente, hari kitari, ibyo byose bidufasha umurimo w'Imana hano ku isi, ariko mu ijuru ntabwo bizahakandagira. Imana yacu idufashe cyane. Rero data yambwiye ngo hari igihe kigiye gusimburana n'ikindi ku buzima bwawe. Rero hari ihema rigiye kweguka, nirimara kweguka data aje gusiba ibyuho byaryo. Namara gusiba ibyo byuho bakureberamo aryegure rwose, kandi ugiye kuba mu ihema n'ahantu ugiye kunezerwa, mwihema n'ahantu ugiye kwishima, mwihema n'ahantu ugiye kuvuganira n'Imana, mwihema n'ahantu ugiye gukirira indwara, mwihema n'ahantu ugiye gukirira ubukene, mwihema n'ahantu ugiye gutubusira bateri hasi, mwihema n'umunezero gusa. Ariko data yavuze iki ngo agiye kuryubaka rimere nk'uko ryahoze. Bishoboka kuba abantu babona ko wasenyutse rwose utazongera kubakika, ariko Imana ivuze kiravuze ngo ugiye kukubaka wongera wubakike bibere nk'uko kera wahoze. Tena binarenze, kuko ijambo ryarambwire ngo ubwiza bw'inzu ya kabiri buzaruta ubwiza bw'inzu ya mbere. Bishatse kuvuga ngo hari ibya mbere byakubaye abantu bakabona ngo ni byiza, ariko ntago ari byo. Ibya kabiri, amahirwe ya kabiri agiye kuza ku buzima bwawe ni amahirwe y'ibyiza gusa, ni amahirwe y'umunezero. Haleluya. 2023 umuntu wasenze agiye kubona Imana by'ukuri, agiye kubona ibitangaza. Hari Yeriko igiye kuva ku buzima bwawe, kubera ko 2023 ni umwaka mwiza. Reka mabwima mbara umwaka mwiza. 2023 yifashe kabiri ugateranyaho kabiri ni kane, iyo uterangijeho 0 bigumeza kuba kane, iyo uterangijeho gatatu biba karindwi. Murabizi hari inkike zaridutse, zirariduka ku munsi wa karindwi, zirariduka Yeriko yikubita hasi. Bishatse kuvuga iki? Karindwi hari umwuzuro w'Imana, hari ibintu bigiye kuzura ku buzima bwawe, hari ibintu byari bice mu buzima bwawe ariko bigiye kuzura ku buzima bwawe. Twarangiza tukabona 2023 ni umubare mwiza, ni Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu. Ni ukuvuga ngo ni ubutatu bwera. Ni ukuvuga ngo karindwi ni umwuzuro w'Imana, gatatu ni ubutatu bwera. Ibyo bintu byose nibigera ku buzima bwawe, haleluya, birahita byuzura. Ntago mbizi nimba uri igice, ntago mbizi nimba utuzuye, ariko ngewe reka nivuge, ngewe nkunda kwivuga icyo nzi cyo. 2023 ni umwaka wo kuzura kuri Debora. Haleluya. Ni umwaka w'amahirwe, ni umwaka wo guhindurirwa amateka, ni umwaka wo guseka, igihe cyo kurira. Haleluya. Kirarangiye. Igihe cyo gutungwa n'amanu kirarangiye. Igihe cyo gukodesha kirarangiye. Igihe cyo kurwaragurika ku buzima kirarangiye. Igihe cy'amadeni ku buzima bwawe kirarangiye. Igihe cyo kuba mu bihugu nta byangombwa ufite ibyo kirarangiye. Haleluya, haleluya. Nzogera ku cyo yavuze, nzogera naho yambwiye, kuko Imana atari umuntu ngo ibeshye. Iyo ivuze biraba, yategeka bigakomera, niyifite ijambo rya nyuma kuri jye. Igihe cyo gutungwa n'amanu kirarangiye, nzinjira muri Kanani yanjye maze nduhuke. Haleluya. Ngo nzogera kubyo Uwiteka yambwiye. Ntabwo ari byo abantu bavuze, ntabwo ari byo papa wawe yavuze, ntabwo ari byo anti yavuze, ntabwo ari byo imiryango yawe yavuze, hoya, ahubwo nibyo Data yavuze. Imana ishimwe. Hahirwa umuntu ufite Imana ya Yakobo nk'umutabazi.
iri jambo riri kumfasha muri iyi minsi, ndi kumva ndi gufashwa n'iri jambo. Hahirwa umuntu ufite Imana ya Yakobo nk'umutabazi, kuko niwe ugiye kurengerwa mu gihe cy'amakuba. Igihe cy'amakuba, hari igihe ugera mu gihe cy'amakuba, igihe cy'intambara anko akakurwanaho, cyangwa shangazi wawe akakurwana, ariko 2023 ni Imana y'amahoro igiye kwihagurukira. Haleluya. Ni Imana igiye guhagurukana imbaraga zayo ku buzima bwawe. Nago mbizi igiye guca ahantu abantu batakekaga. Hari inzira za vierge zitari zacibwamo n'umwana w'umuntu. Data agiye gucamo kugira ngo agutabare. Ntabwo nitaye ku kintu urimo, ntabwo nitaye ku kibazo urimo, ntabwo nitaye ku ntambara urwana, ariko tuzagera naho Uwiteka yatubwiye ngo ntabwo Imana ari umuntu ngo ibeshye, ngo igihe cyo gutungwa na manu ngo kirarangiye, ngo tugiye kwinjira muri gakondo yacu, tugiye kwinjira mu buzima bwiza, tugiye kwinjira aho Data yatubwiye. Kubera iki? Hari ubuzima bugiye kuva mu buzima bubi bugiye gusimburanwa n'ubuzima bwiza. Haleluya. Ni Imana ihindura ibihe, yarangiza igagukura mu bihe igagutereka mu gihe. Bishatse kuvuga ni Imana igiye kudukura mu bihe bibi idutereke mu gihe cyiza, kandi ibyo mugiye kubibona. Ndi kubivuga nk'umuhanuzi w'Imana. Haleluya. Ndi kubivuga nk'Imana iri kuvugira muri njyewe. Ibyanjye navuga jewe byapfa. Ibyo jewe navuga mbwiye n'amarangamutima ntabwo bizasohora, ariko ibyo Kristo avugana nanjye birasohora. Imana yacu ishimwe cyane. Nukuri mwihangane, muhumure, ntagira umuntu wiyica, ntagira umuntu ukora ibyaha, ntagira umuntu ujya mu biki, kubera ko Imana yacu niza ntizaceceka, niza ku muryango wawe nizaceceka. Muri iyi minsi ndi kuyibwira ngo ngewe uzantabara ari ku cyumweru cyangwa habaye umuganda. Kubera iki? Undabaye mu mibyizi bishobora kuba abantu batabimenya. Iyo Imana igiye kugutabara, igiye gukusanyiriza abanzi bawe, ikabigiza hino. Murabyibuka umunsi umwe yigeze ikusanya abantu ku kiriyo cyo kwa Marana Marita, Lazaro yarapfuye, ikusanya abantu irabegeranya. Wari umunsi wo gukurikira, iravuga ati ndashaka gukora akantu hari ahantu. Iyo Imana ishaka gukora ikintu gikomeye, irabanza ikakwegeranyiriza abantu. Ntabwo Data nimba atinze kugutabara, ntabwo arakusanya abantu, agiye gukusanya abantu abanza bigize hafi yawe, kugira ngo hari entourage y'abantu badukikije bagiye kureba imirimo y'Imana. Haleluya. Mbwira Imana ngo nimba abantu baturenganye, nigeze mbwira Imana ndi mu kibazo gikomeye, ndayibwira ngo Data wo mwijuru, abantu bandenganye, abantu bavuga ibyo ntakora, ariko ndabizi ngiye kukwiringira. Wowe uri Imana itarenganya, uri Imana ikura mu karengane, warangiza ugashyira umuntu ku mugaragaro, bikamenyekana ko yagukoreye cyangwa bikamenyekana ko yakwiringiye. Imana ishimwe. Rero nababwira ngo ni Imana ikura mu karengane. Ntabwo nzi aho warenganiye, nta nubwo nzaba kurenganya, ariko abo ngabo wibataho igihe. Kubera iki? Ushobora kuba waragendanye n'umuntu akagusiga, ibyo ni sawa, nta kibazo. Ushobora kuba warabanye n'umuntu, umuntu akakuvaho, nta kibazo. Nimba atari ikibazo cyawe, umureka agende. Kubera iki? Hari igihe cy'abantu kijya kirangira ku buzima bwabo. Jyawe ubuzima, hari umunsi umwe ubuzima bw'umuntu runaka bwigeze kurangira ku buzima bwanjye, gusa urababara ukumva uhangayitse ukanarira amarira, ariko iyo ubuzima bw'umuntu runaka bwarangiye mu buzima bwawe, avamo hakinjiramo undi. Kubera iki? Namaze kumenya ko inyuma y'umuntu hari uwundi, inyuma yanjye hari uwundi. Imana yacu ishimwe cyane. Hari igihe ikura udafite umumaro mu buzima bwawe, ikinjiza ufite umumaro mu buzima bwawe. Rero ntihagire umuntu uvuga ngo abantu baranyanze. Hoya, turege icyo cyiciro nk'abakristo. Nta muntu wakwanze, nta muntu utagukunda, ahubwo ni igihe cy'abantu kiba cyageze. Iyo igihe cy'abantu cyageze, abantu bakuvaho nyine, ariko igihe cy'Imana cyageze, abantu baragaruka, kandi bakagaruka muvugana neza. Rero nababwira ngo iryo jambo niryo Imana yari yashyize ku mutima. Uwiteka agiye kwegura ihema, narangiza kuryegura agiye kwica ibyuho. Namara kwica ibyuho, iryo hema agiye kuryegura rimere nk'uko ryahoze kera. Kandi iryo hema Data ntabwo agiye kurireka gutyo gusa, agiye kurihagarara. Ngunde kuvuga ngo Uwiteka hari ihema agiye kurindisha kinubi. Hoya, ibintu byawe bya mbere barabisenge, insese zizirinjira, abantu bose baraza barasenya uko biboneye. Ariko iri hema Data yubatse, nta muntu uzarisenya. Icya mbere kitazatuma risenya ni Data uryeguye. Namara kuryegura, Data ntashaka kwegura ikintu atazarinda, ararihagarara iruhande, agiye kurikiraho uburinzi buteye ubwoba, kugira ngo buri muntu wese ushaka kugira ngo yongere arigushe, Data agiye gukubita buri kintu cyose gishaka kuguhagurukira. Ntabwo nzi nimba ari ubucuruzi bwaguye, Data agiye gukubita. Nimba agiye kongera kuguha umutayi kugira ngo ucuruze, Data agiye gukubita. Nta murozi. Ibyo ngibyo mugiye kubibona. Nimba ari urugo rwawe rwarasenyutse, urugiye kubakwa noneho, ni hatari, kandi noneho ni byiza cyane, kuko Data nta muntu uzongera kuvuga ngo urabona ngo amagambo. Hoya, ntabwo ibyo bizakunda. Mu mahirwe ya kabiri nta magambo, nta muntu wumva amagambo. Mu mahirwe ya kabiri umuntu azayafashe decision. Haleluya. Nta kuvuga ngo ndareba ku makuru y'ibyahise, nta kuvuga ngo ndareba ABCD. Hoya, ibyo ntabwo bishoboka. Data aba
yamutumye kandi akaza gukora icy'ingenzi ku murimo icyo agomba gukora mu buzima bwawe. None nababwira ngo nimuhumure dataje kwegura ihema. 2023 ni umwaka w'impinduka. Haleluya. Ni umwaka w'impinduka. Agenda atangiye kubibona. Ni umwaka w'impinduka. Nimbandi igiye guhindura ibintu n'abantu bakabibona. Ntago ari uzabibona kuko data kusanyije abantu bagiye kubona. Kuko data agiye kunyuza abantu ku marembo ya barupinze. Barupinze ni bandi. Ni babandi bavuga ko ngo ntacyo tuzavamo. Abandi bavuga ngo ntaho hazagera. Abandi bavuga ngo ntazabyara. Abandi ngo ntazashaka. Abandi ngazaguma iwabo. No. Uri Imana idakangwa n'imisozi, uri Imana idakangwa n'ibibaya, uri Imana idakangwa n'ijambo ngo ntibigishobotse. Aho abantu baturogera ntago baza aho Kristo turogorera. Haleluya. Aho abantu badukorere bufindo ntago baza icyo Kristo ari gukora. Ibyo abantu bakora dusenga abantu batareba ariko yadusubiza bikajya kumugaragara. Humura nibo arasenza abantu batazi kusenga. Bishoboka kuba Debora agiye nsenga abantu bakaba bashidikanyaho. Naraba ikimenyetso kigirwa himaga ibyo nta kibazo. Kubera ko ndabizi Kristo natahi wanjye bizamenyekana. Igeze ataha ku mugabo witwa Dodomu barabanga isanduku isezeranira mwica. Kumbe nibazi ko isanduku isezerano igiye guhindura amateka. Hari abantu bavuga ngo kira kigeragezo kiramwica ariko Theo yaravuze ngo hari igihe uba mu kigeragezo gikaze ngabantu bakavuga ngo urajya he, ngo bakavuga ko bongorerana ngo urajya he, ariko bugacya bukongera bugacya. Kubera iki? Ibiba byaratwishe biri byinshi ubu tuba twarapfuye ariko kuba tukiriho. Haleluya. N'ubuntu bw'Imana. Kuba jyewe Debora nkiriho hari imirimo y'Imana ngomba gukora. Naho wagira gute ntabwo wanyica mbere yo gupfa ntabwo byashoboka. Nimba ntarapfuye 2017 ntabwo bikunda. Naho wavuga ngo urandoga nzaburuka. Naho wavuga ngo urantege ibiki nzabisimbuka. Kubera iki? Hari imirimo data yitegura ko mukorera. Kandi ni jyewe Debora nzayikora. Nta wundi muntu uzakora mu kimbo cyanjye. Kubera ko buri muntu wese yamuhagurukije ibyo azakora. Rero nimba ari Debora ngomba gukora nijye ngomba gukora ibyo ngibyo. Nushaka kurwanya umugambi w'Imana uri muri Debora ntago bizakunda. Uzavunika mbere yanjye uko niko kuri. Rero ndabatangariza ko ihemba rigiye kweguka. Kandi nukuri mugiye kubona Imana muri 2023. Gusa ndabasabira gusenga no kwirinda icyaha n'igisa nacyo kuko namaze kumenya ko utejejwe atazabona umwami Imana. Njya ngunda kubwira abantu ngo tuhora tuvuga ngo impanda ngo abantu bazumva impanda ariko impanda izumva n'umuntu uri mu mwuka. Umuntu utari mu mwuka ntabwo azumva impanda. Umuntu utari mu mwuka ntabwo azumva mu Giswahili baravuga ni parapanda. Parapanda ntabwo uzayumva igihe utazaburi mu mwuka ariko impanda izumva n'abantu bari mu mwuka. Ndabasabira gusengesha umwuka iteka. Kabiri mukizwe. Gatatu mwere imbuto zikwiriye abihannye. Yega abantu ntibatuvuga neza ariko nta kibazo Imana ikuvuge neza. Ariko namaze kumenya ko iyo abantu benshi bakuvuga nabi la majorité y'ibintu abantu bakuvuga hari igihe biba ari byo. Kubera iki? Umurundi umwe yaravuze ngo amacandwe y'abantu benshi atuma umwenda wawe ushobora gutota. Uzajya wirinda ko abantu 10, 30, 50 bashaka kuvuga ngo uriya bagujomba urutoki. Kubera iki? Ayo magambo bakuvuga nimba bavuga ibintu biri by'abantu 50 bavuga ikintu ntago ari byiza. Ujye ugerageza nk'umukristo ugerageza nk'umupasiteri abantu bakuvuge neza. Nibura yego abantu ntibakuvuga neza bose ariko ugerageze kugira ngo nibura igice kimwe hari kikuvuga neza ikindi kikakuvuga nabi. Imana yacu duhana n'umugisha. Gusa icyo nababwira ngo datageje kwigura ihema. Imana iduhana n'umugisha. Ihema ngire ngo rirumvikanye cyane. Ngire ngo abantu nakomeje gusoma kwigishaga nakomeza gusoma muri Amos hano ibice 9 abantu baze kuhasoma hose ibice 9 ku murongo wa 11 niho izina ihema ryaturutse. Abantu bumve ngo ihema no kuza muri no groupe gusa ahubwo musenga Imana kugira ngo babambire amahema ho muri hose. Kuza muri groupe ihema ni byiza cyane. Uzamenya amabanga yo kugira ngo ubashe kuramba mu ihema ndetse no kubonera umugisha w'Imana uko wose wategetswe. Kuko ntabwo Imana igize turemera ikibi oya. Ntabwo Imana igize kurema ngo ukene. Ntabwo Imana igize kurema ngo ube ndaya ku muhanda wicuruze. Ntabwo Imana igize kurema kugira ngo ujye wirirwa utuburira abantu. Ntabwo Imana yakuremye kugira ngo uzajye wirirwa ugambanira abantu oya. Imana yaturemeye ibyiza kuko nibyo yifuza kutugira n'ibyiza ntabwo ari ibibi. Rero niyo mpamvu mureka tugome mu mahema tusaba Imana itubambira amahema ariko mbere ya byose manze mufate imitima yanyu mwituzemo Kristo kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Baza gusoma bino bice 9 muze kubisoma byose. Imana isezeranya abayisiraheli umugisha ku iherezo. Hanga hari abantu bakomeza guhanurirwa ibintu bitangaje ibintu bikomeye cyane ariko ntibabibone kubera ko bahora mu byaha. Ntabwo Imana izagukorera ibitangaza. Ntabwo Imana izagukorera urugo. Ntabwo Imana izakugirira imbabazi muri uyu mwaka igiye kugiramo imbabazi ukiri mu byo wahozemo kera.
waranze kurekura ibyo yakubujije cyangwa se nawe ukora ibyo gukiranirwa, oya, turekure kandi tureke ibibi, dusatire ibyiza by'ijuru. Imana yatugira neza cyane. Mushumba, Imana iguhe umugisha. Iryo ni ihema, abantu muze mu ihema. Nizere ko nimero mwazibonye, mu joininge ihema muraza kubonamo byinshi cyane. Iri ni ijambo ryiza cyane. Uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye, nice ibyuho byaryo, kandi nzasana hasenyutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera. Ahangaha nta kindi kintu bivuze, nuko Imana izagusubiza uko wahoze kera. Uko Imana yakuremye utunganye, izakweza igukureho uwo mwanda wose wandujwe n'isi na sekibi byose, maze Imana igusubiza uko wahoze kera, kugira ngo ibone kugukorera ibikomeye cyane. Niyo mpamvu mugiye gutungurwa, mugiye kubona ibyo mutigeze mubona muri uyu mwaka, ku byo Imana igiye kugenda ikorera abantu bayo bamaze kugera mu ihema ryayo. Imana iguhe umugisha Mushumba. Amen. Kandi uracyakomeza, ndabona ari byinshi cyane gutavuze. N'ibindi bivuge. Niko umwuka kubwiye. N'ibindi bivuge. Nukuri ubwira ubwoko bwa Imana imuha umugisha Pasi. Nukuri ndagira ngo mbabwire ngo abantu ndi kubashishikariza kuva mu byaha cyane. Nimba Imana iri kugusezeranya urugo, ukaba uri gutwara ingo z'abandi, ukaba uri kuryamana n'abagabo b'abandi, ntabwo bizakunda, ntabwo bizashoboka. Birasaba kugira ngo urinde icyo Imana yavuganye nawe, icyo wasenze, icyo waboneye ku mavi kirindishwa amavi. Nimba Imana yarakubwiye ngo nguhaye ubucuruzi, ukabibwirirwa mu rusengero, ntabwo izagusanga mu kabari kubwiye ngo niho ngiye kubisohoreza, ahubwo aho yabikubwiriye niho yongera kugusanga ikavuga ati noneho ndabikoze. Imana yacu idufashe cyane. Rero ndagira ngo mbwire abantu kugira ngo bihane ibyaha, bave mu byaha. Ntabwo byoroshye. Paulo yavuze ngo ngerageza gukora ibyiza, ariko ibibi bikantanga imbere. Bishatse kuvuga iki? Ariko ndashishikariza abantu kugira ngo bave mu byaha, nicyo cya mbere. Kubera ko nimba Imana ivuze ngo reka iki, ntabwo Imana izahora iruhanya n'umwana w'umuntu. Hoya, nimba Imana ivuze ngo reka iki, ejo ikavuga ngo reka iki, kabiri kareka iki, nutakireka yonyine iziyizira. Hari ukuntu ijya ireba ibintu umuntu akora, ikabireba iri mu ijuru, yarangiza ikiyizira. Iyo ije murabonana kandi izana n'imbaraga zikomeye, kubera kiba yaragiye gutumaho intumwa n'abahanuzi, warangiza ukinangira umutima. Ngewe mbwira abantu, ntukaze kubwiriza, gukora umurimo w'Imana wacitse akaguru, waranze kumvira Imana. Ntukaze kubwiriza nta jisho kigira, ntukaze kubwiriza amenyo yaravuyemo. Twitoze kumvira Imana. Nimba Imana ikubwira ngo kora iki, gerageza ugikore, kandi unasenga, usaba imbaraga z'uyu munsi n'izejo hazaza. Kubera ko Imana yigeze ibwira Aburahamu, iramubwira ngo va jyanza. Kubera Aburahamu yari kuvuga ati jewe ntabwo ndi bujya ahantu ntazi, wenda akinangira. Ariko kubera kumvira Imana kwa Aburahamu, yateye intambwe aravuga ngo jewe ngiye kuva mu gihugu. Kubera iki? Hari ahantu Imana idashaka kuguhera umugisha. Haleluya. Hari ahantu Imana itagiye guhera umugisha, kubera ko aho hantu uri ntabwo ariho Imana igushaka. Biroroshye guhamagara Imana ku musozi igushakaho, ariko biragoye kwihamagara ku musozi itagushakaho. Igihe jyawe ndimba ndi hano i Kanombe cyangwa nkaba ndi i Remera, Imana ikavuga ati aho ngaho niho ngushaka. Hari abantu Imana igibwira ati mu mujyi wa Kigali niho umugisha wawe uri. Nujya mu ntara ukajya hehe, ntabwo Imana izavugana nawe. Rero nababwira ngo mwitoze kumvira Imana. Igihe cyose ndagira mbabwira ngo iyi Imana igushaka igukura mu bantu. Ubundi ikimenyetso cya mbere kizakubwira ko Imana ishaka kugukoresha, ntabwo mbizi, ninjiye mu kindi cyigisho. Iyo Imana ishaka kugukoresha igukura muri entourage y'abantu, ikakujyana ahantu ha wenyine. Impamvu niye, kubera ko Dawidi yamukuye muri bene se ikamujyana mu ishyamba. Ni ukubera ko hari ahantu Imana ijya idutwara kugira ngo tujye kuganira amabanga. Sibyo Pasi? Ikadutwara ahantu kugira ngo ijye kutubwira amabanga. Igihe ukiri iwanyu mu mafiriti mu biki, ntabwo ijya ikubwira amabanga, ahubwo iragukura aho ngeka kujyana ahandi hantu, ikajya kuganira nawe muri mwenyine. Kubera ko igihe waganiriye na Yesu muri mwenyine, mufatana ingamba hamwe nawe, ikavuga ngo mwana wanjye haguruka, bizagenda gutya, nzagukorera ibi ngibi, nzagukoresha iby'ubutwari. Imana yacu ishimwe cyane. Impamvu Imana yahamagaye Dawidi ikamujyana mu ishyamba, akajya kurwana n'idubu, akajya kurwana n'ibikoko byo mu ishyamba bikomeye, Imana yari izi
Imana yari izi ko hari Goliath turi imbere. Impamvu Imana itujyana mu ishyamba ibizi ko hari Goliath turi imbere. Ariko Imana ishaka kuguhamagara ugaca muri training y'amagambo. Ibizi ko ntago waba umushumba utaraciye mu rugamba rw'amagambo. Ibyo ndagira ngo nkubwire nimba ukiri wa mushumba ngo abantu bavuze ngo umukristo yavuze uwo ntago uzayobora umukumbi. Kubera iki? Ubanza guca muri training y'amagambo abantu bakakuvuga ibyo ukora n'ibyo udakora kugira ngo ejo nuba umushumba umukristo wawe nakuvuga utazajya gutiga uvuga ngo umukristo ngo wamvuze ibiki. Hoya ahubwo uzavuga ati ibyo ngibyo narabirenze ukavuga ati nakubabara utari wanavuga. Imana yacu dufashe cyane. Rero ndagira ngo mbabwire ngo Uwiteka yaduhamagara araduhamagara yarangiza akajya kudutoreza ahantu turi twenyine. Iyo utari watozwa uri wenyine wajya ugendera mu kivunge cy'abantu. Ubu ngubu twize gusenga turi twenyine, twiga gusenga twaburaye, twiga gusengera mu mazi kubera iki turi twenyine. Ubu ngubu nta kintu wazumbwira habe namaze kubona Imana yanjye nayifashe gutya. Kubera iki navuye mu kivunge cy'abantu. Nari nzi ko gusenga ari kujyana n'abantu ku misozi. Hoya none abandi munzi wanjye ngo baza gukubita TV hasi narangiza ngasenga ndavuga igatimbwa tumvuko mvugana nawe mwana wanjye ikampa makuru yose ikampa bije y'umusukuri bugende cyangwa ejo aho nzajya bizagenda. Rero ndabasabira kumva ijwi ry'Imana, ndabasabira kubana n'Imana ugere ku rwego Imana ujya yakubwira ati mwana wanjye uri bujye hari ahantu ugere ku rwego umuntu nimbaje mu buzima bwawe Imana iba yakubwiye ngo nguzi ko hari umuntu ngiye kuguhuza nawe w'umumaro. Ayo makuru kaba yibitseho. Ayo makuru rero kambabwira ntabwo ari amakuru twumvira mu kabari. Haleluya. Ntabwo ari amakuru twumvira muri lodge, ntabwo ari amakuru twumvira mu isoko. Ayo makuru tuyumviye twageze mu bikari bya Kristo. Ayo makuru tuyumviye twageze mu ihema ry'Imana. Aho niho twumva amakuru atari hivumbi. Haleluya. Aho niho Imana itubwira amakuru so wanya atakubwiye. Imana ikavuga ngo nkurije indege nzakujyana nzagukoresha ibyo papa ntabwo yabikubwira. Papa ashaka kukuriza indege ariko harahatakugeza. Papa wawe akakubwira Imana ikavuga ngo mu rupfu nzabana nawe ugasogongera ku rupfu ukagera ku rupfu ugasigara ari we n'Imana yawe. Aho ngo papa ntacyo yakora abantu baza bakarira barangiza bakarira bakagenda. Njya nkunda kubwira abantu ngo Yesu ni inshuti yanjye ya bugufi. Kubera iki? Nta muntu ugukunda ntazagira ukubeshya. Iyo umuntu yapfuye njya nkunda gutanga urugero. Nkunda kuvuga ibintu byinshi muri hangana. Iyo umuntu yapfuye bakamujyana gumushingura iyo ari umugore cyangwa umugabo ahita amuga ati mumujyane atapasukira hano hantu. Kubera iki? uba expired nago ubukiri umuntu. None bakavuga ati bagende bamushingure. Iyo bageze kwirimbi barahakugeza barangiza bakanagaho indabo nziza amawuwa meza bakagushiraho. Barangiza bose nta nubwo ndabona umuntu w'umumama uvuga ati gewe ndaguma hano umugabo wanjye namukundaga. No, nawe ahita ahindukira akagenda akaguta hari. Umwana wawe nubwo baba baramubyara avuga ati papa yapfuye ariko nawe agahita gusigara akigendera. Ariko ikintu nkundira Kristo. Haleluya. Yesu ni inshuti yacu ya bugufi. No mwumva we muba muri kumwe. Kubera iki namaze kumenya ko imva y'umukiranutsi ihora irinzwe. Ibyo murabizi ntago ari ibintu ngomba kuvugaho cyane. Imva y'umukiranutsi ihora irinzwe. Abantu baragushingura bakagenda bose bagahita bahindukiza umugongo bakavuga ngo tugiye gukaraba inyama zikaribwa bagabana imyenda bakayigabana konte wari ufite bakagenda kuvidura. Ariko Yesu agumana nawe hari akwirimbi akavuga ngo nzabana nawe. Haleluya. Iyo wabaye umukiranutsi ukagendera mu nzira nziza ukamugira inshuti ya bugufi. Haleluya. Mugumana nawe akajya kubwira amagambo meza. Kubera ndasomye ijambo rivuga ngo naho waba warapfuye uzongera ubeho. No mumva muri kumwe kandi Yesu akomeza kubana nawe kugeza igihe azakuzurira ukazurwa nawe ukongera kugira ubuzima nk'ubwo waba warahoranye kera. Imana yacu idufashe cyane. Rero nta muntu ugukunda. Ikizakubwira ko nta muntu ugukunda iyo wapfuye tuzabireba. Niyo azagira umuntu urara kumva umunsi umwe ahantu bagushingura tuzamenya ko abantu bagukunda. Ariko abantu ntibadukunda. Ariko ndababwira ngo mukunde Yesu. Haleluya. Mukunde Yesu. Bava bajya kwiyakira bajya kubi. Exactement. Aho ngaho nyine bishatse kuvuga mukunde Yesu. Yesu niwe nshuti yacu ya bugufi. Haleluya. Ari umuntu witwa bigize uyaririmbye indirimbo y'Igiswahili ntago nzi wenda hari abato cyumva ariko nta kibazo iravuga ngo kipenzi cha roho yangu Yesu roho yangu yagutamani El Shaddai tundali nalofanya moyo wangu kuwa bora Yesu rafiki yangu wa karibu. Aravuga ngo Yesu
ngo ni inshuti yanjye ya bugufi, ngo ni kipenzi cyanjye, ngo ni inshuti yanjye, ni umuntu umba hafi. Haleluya. Ndagusabira ko Yesu abe hafi yawe. Yesu naba hafi yawe, ubuzima buzagenda neza, uzabona uva mu buzima winjira mu bundi. Imana iduhanane umugisha. Amen. Shumba, dukomeze cyangwa ntidukomeze? Twakomeza tukageza neje kubera ko ibibitsanyo Kristo biri muri twebwe, kandi ntabwo Kristo yampamagaye nk'ushoboye, ahubwo nkimara kumwemerera yaranshoboje. Niyo mpamvu hari umurongo wa 10 ngira ngo tusorezeho bisa n'ibyo bashimangiraga. Abanyabyaha bose bo mu bwoko bwanjye bazicishwa inkota. muri Amosi nyine, muri Amosi ibice 9 umurongo wa 10. Abanyabyaha bose bo mu bwoko bwanjye bazicishwa inkota, ari bo bavuga bati ibi ntibizadufata habe no kudushyikira. Ari wo munsi w'iteka azagera gute? Uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi. Haleluya. Imana ishimwe. Nice ibyuho byaryo. Niko kuri. Yego. Kandi nzasana hasenyutse. Mwitegure ko ari Imana igiye kubasana, ariko nimwimika Kristo umutima wanyu mukagira ibyo mureka, mukagira uko mwibabaza kugira ngo mureke ibyashimishaga imibiri yanyu. Mureke ibyashimishaga ubuzima bwanyu, byo mwavuga ati ibi ngibi nibyo bizima, nibyo bikora, bamwati ngo nibyo bitwika. Nizo mvugo muzireke, ntabwo zejejwe. Imana izabagira neza cyane, kandi mukomeze mwumve kandi mwumvire Uwiteka Imana. Barabwira ngo nimureke ibyaha mukagira ngo bari kubatereta, muzabimenya araho muzagera mukavuga ati iyo tumenya. Uri wenyine gusa. Iyo uri wenyine nibwo umenya ko byose bishoboka, kandi udafite amahirwe ko yenda uzongera kugaruka ku isi. Abantu bibwira ko iyo umuntu apfuye ibyo ku isi ngo babyibagiwe. Barababeshye. Iyo umuntu apfuye nibwo bagiye kubabara. Niba warakoze ibyiza nyine abihemberwa, kandi ayo ma etage ntabwo ari azakujyana mu ijuru, ayo mamodoka meza azakujyana mu ijuru, iyo misatsi birirwa wishyizeho, aba bakobwa benshi utereta se baba bazakujyana mu ijuru. Ahubwo Kristo wimitse mu mutima wawe, ako kazi uhora ushaka kugira ngo ushimisha ababosi, ushimisha abaki, gerageza gushimisha Kristo, ushimisha Imana umuremyi wawe, naho nushimisha abana b'abantu bo aho uzarangirira ni hehe na mu bubabare budashira. Umushumba Imana iguha umugisha. Reka dusabire umugisha abantu, usabira umugisha abantu bose badukurikiye, kandi babwire ko nimero ni yayindi, baguhamagare kandi baze muri groupe ihema kugira ngo babishe kumenya iby'ihema, nabo babambirwe amahema ya Kristo, kandi naho uri byose birakunda. Amen. Reka dusengera abantu. Yego. Mana nziza, uri data wa twese mwiza, uri ibyiringiro byacu, uri agakinga k'amakuba. Tubere Uwiteka Nyiringabo inkoni dushaka kwicumba turi mu bunyerere, tubere ihema dushaka kwihishamo igihe imvura nyinshi yaguye, tubere ibyiringiro kubera ko uri Imana Data. Turakushimye, turaguhimbaje kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirera, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe ritanga imbaraga, ijambo ryawe ritanga ibyiringiro, ijambo ryawe rirahumanura, ijambo ryawe risubiza intege mu bugingo. Haleluya. Turagushimye kubw'ijambo ryawe twumvise rivuze ngo nzegura ihema rya Dawidi ryasenyutse. Hari amahema yacu yasenyutse, turakwingije mukunzi mwiza, nyemera aya mahema wongere uzuyegure. Numara kuyegura Uwiteka Nyiringabo nk'uko wabivuze, uje kwica ibyuho. Numara kwica ibyuho uze kurihagarika risubire nk'uko ryahoze kera. Imana yacu duhanane umugisha. Turagushimiye kubw'iri hema weguye, turagushimiye ko iri hema yeguje imbaraga zawe zikomeye. Turagushimiye kubera ko imbaraga zawe zirakomeye, kandi imbaraga zawe zikora ibikomeye abantu bagatangara. Nyembera wegure buri hema ry'umuntu wese ryaba ryaraguye, ryaba ari ihema ry'ubucuruzi ryaguye, iryo ryegure papa. Ryaba ari ihema ry'urugo ryaguye, iryo naryo ryegure. Ryaba ari ihema Uwiteka Nyiringabo ry'amafaranga yarafite akaba yaragiye, iryo naryo n'uryegure Nyiringabo Imana. Ryaba ari ihema ry'ubucuruzi, iryo naryo ryegure tena. Ryaba ari ihema ry'igisuzuguro, uri mu gisuzuguriro, yari yubashwe ariko bakaba ari mu gisuzuguro, nyemerera wongera umwegurira ihema, yongera agarura icyubahiro. Ryaba ari ihema ry'amadeni, uko uri mu madeni menshi wabuze ukugenza, ibyo nabyo uje kubishyiraho iherezo. Ryaba ari ihema ry'uburwayi, rishobora kuba ryari ryaraguye ariko uravuze ngo uje kwegura ihema Uwiteka Nyiringabo, izina rye rihabwa icyubahiro. Uri umwami w'abami, uze guhindura ibyanze guhinduka. Ndakumva Mwuka Wera, zina ryawe nirihabwa icyubahiro kubera ko uje gukura mu mvugo warangiza mu mbapuro ukabishyira ku mugaragaro. Ndagushimiye kubera ko hari ibintu utatangije, hari imigambi y'abadayimoni
utatangije ku buzima bwacu, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Hari abantu uri gukuraho inzingo, mwami wanjye ndakumva nyiribihima. Hari abantu uje guhindura amateka, ndakumva Kristo. Hari ibintu uje guhindura byarangiza bakajya ku murongo, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndagushimiye uri umwami w'abami, ndagushimiye ku by'ibyo byose ukoze. Hari abantu haye amahirwe y'ubuzima, bari mu mahirwe mabi ukaba bahaye ubuzima buzira umuze, ndagushimiye. Hari abantu ukuye mu ruzerero ukaba ubashyize mu buzima, urakoze Kristo, urakoze. Ndagushimiye kuri umwami w'abami, ndagushimiye ko ibyo bikoze, ndagushimiye uduteguriye ameza imbere y'abanzi bacu, kandi kiza nuko uzanyuza abantu ku marembo y'abarupinzi. Bamwe bavuze ko bidashoboka, ukavuga ngo ukahita uvuga ngo birashoboka. Hamwe umuganga abwira umurwayi ngo genda utegereze igihe cyo gupfa, yagera mu rugo ugahita uvugana nawe ukavuga ngo nguhaye ubuzima. Haleluya. Ndagushimiye handi abantu bavuga ko ibintu byacitse, wowe ugiye kuza ukabidoda, izina rye rihabwe icyubahiro. Bana natwe uyu munsi, ubane n'abakurikiye Impanuro TV. Uwiteka nyir'ingabo ubahe umugisha, ubasangaho bari mu bihugu bitandukanye, ubegurira amahema. Imana ishimwe kandi ubagirire neza, ubahindure status y'ubuzima. Haleluya. Urakoze, urakarama, ndakumva mwuka wera. Habwe icyubahiro kandi utugirire neza. Reka kugirirwa neza n'imbabazi bitwomeho iteka, ni mu izina rya Yesu misabwe nizeye, amen. Amen. Imana ibahe umugisha, mushimane guhumugisha, kandi namwe mwese mudukurikiye mukomeze kugubwa neza. Ibiganiro byacu byo n'ubundi byo biracyahari, turi kumwe kandi tuzahorana. Imana ibarinde. Amen. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.